kibazo cya karindwi twari tugezeho ari umuntu wabajije ko yumvise ko muri Nebraska bamaze kugura amateste yo gupima coronavirus ngo mbese bya bazatangira ryari kuyipima ese ni hehe umuntu ashobora kujyayo kugira ngo babashe kumupima igisubizo dufite ni yego muri Nebraska bamaze kugura amateste agera ku 540 by'amateste kugira ngo babashe gupima abantu coronavirus muri aka kanya ntibaratangira gupima baracyapanga ahantu n'ibitaro hantu umuntu ashobora kujyayo kugira ngo bashe kujya kwisuzumisha iyo coronavirus mu by'ukuri ibyo ayo mateste yamaze kuhagera ariko harasigaye gusa kumenyesha abantu naho bazakorera ikibazo cya munani hari uwabajije ati ngo ndashobora kunywa ya miti bogesha mu mazu cyangwa bakoresha amasuku kugira ngo mbashe gukira coronavirus igisubizo ni hoya iyo miti igenewe gusa koza mu nzu no gusukura mu nzu no koza ibindi bintu ntago agenewe kunywa cyangwa kugira umuntu kugira ngo ayikoreshe kuko iyo si umuti uwo si umuti wa corona kandi nta n'ikintu wakumarira nimba ari umuntu wawunyweye cyangwa uzi nimba ari wowe wawunyweye cyangwa ari undi muntu ihutire kumuhamagarira ubufasha kwa muganga kugira ngo babashe kumuramira kugira ngo ubuzima bwe butajya mu kaga ikibazo cya cyenda hari umuntu wabajije ati ese amakampani akora inyama yaba yarafunzwe igisubizo ni hoya ayo makampani ntago yafunzwe kuko ni amakampani afite akamaro cyane kuko ntashobora gufungwa aramutse afunzwe abantu babura icyo barya niyo mpamvu perezida Trump yavuze ko ayo makampani ntashobora gufungwa ahubwo hari ya ngamba n'ubundi yo kugira ngo abantu nibajya mu kazi bambare za masike ni kandi batandukanye metero esheshatu hagati y'umuntu kandi bareke no guhura cyane mu gihe bashobora kuba bufata akanya ko kuruhuka ntibasangire ntibegerane cyane kugira ngo bakomeze kwirinda ikibazo cya cumi ari umuntu wabaje ngo ese abana banjye bashobora gukinira hanze cyangwa bagakina n'abana b'abaturanyi igisubizo hano ni hoya abana ntabwo bemerewe kujya gukinira mu mihana cyangwa gukina n'abandi bana bo hanze kuko ikibazo cya corona kiracyahari kandi n'icyo cyorezo kiracyakomeza gukwirakwiza nimba abana bashobora gukinira hanze ku rubaraza kandi bagakina nabo ubwabo ntibajye gukinana n'abandi bana b'abaturanyi kuko bashobora kwandura cyangwa bakanduza abandi ikibazo cya 11 hari uwabaje ngo ese virusi yaba iri kurangira cyangwa yaba igiye burundu igisubizo ni hoya iki cyorezo ntago kirarangira kandi nta nubwo kiragenda kiracyahari nk'urugero hano muri Nebraska dufite cases zigera ku 2,281 by'abantu banduye mu mujyi wonyine wa Omaha dufite abantu 580 banduye icyo cyorezo ni ukuvuga ko icyo cyorezo nta hantu kiragenda kandi kigihari niyo mpamvu dukomeza gukangurira abantu bakomeze ya ngamba yo kwirinda no kwambara masike no gukoresha ya maporodi yagenewe yo koza intoki ikibazo cya 12 nacyo cya nyuma ari uwabajije ngo ese yasabye ubufasha ni ukuvuga ko yapuritse kugira ngo abone ubufasha butangwa na leta bujyanywe n'amafaranga kuri ba bantu babuze akazi kubera icyorezo ngo yakaba yarapiritse kugeza na n'ubu ntabwo arabona igisubizo kiri hano ni ukuvuga ko agomba kwihangana kuko muri iki gihe iyo shyirahamwe rifite abantu benshi kandi rifite n'akazi kenshi riri kwitaho kugira ngo ba bantu bose babiritse kugira ngo bagerweho n'ubwo bufasha kandi babone ibyo bakeneye niyo mpamvu bagusaba kwihangana nibura ukabaha ukwezi kumwe kugira ngo bya bintu wasabye bibashe kukugeraho kuko ubu ngubu abantu ni benshi n'abantu bari gukora nabo bakeneye ko mubaha akanya kugira ngo babashe kubikora neza nibyo bibazo twari dufite n'ibisubizo kuri iyi nshuro kandi turabashimira nimba ari ibindi bibazo mushobora kubaza turabasaba ko mwanyura kuri urwo rubuga rwacu mukabaza ibibazo
kandi turitegura rwose kubasubiza. Murakoze kandi turizera ko mumeze neza.